Umuntu w'iki gihe yurebye neza usanga ari nkaho yavuga ati Imana nibeho ariko ntingenge ntintegeke nibeho mana ndayemera ndayikunda ndayisenga ndaye ariko ntingenge ntintegeke ntinyobore. Imitekerereze ya muntu mu byukuri hari igihe ubona yarabaye ikigirwamana. Kuvuga iki? Ni kuvuga ko umuntu ushaka kumenya ukuri ntashakire mu isoko y'ukuri. Yesu Kristo nuvuga ati nijye kuri, nijye nzira, nijye buzima. Noneho washaka kumenya ukuri ukajya he? Ukajya mu bitekerezo bya muntu, mu bitekerezo bya bisanzwe by'ubwenge bw'umuntu. Aho niho hazamo hari abavuga ngo ni idini ritagira Imana. Idini ritagira Imana. Ibitekerezo nk'ibyo kandi nyamara tukaba twabigira turi mu madini ariko Imana itarimo ariko idini igakomeza. Birashoboka. Bamwe bavuga ngo idini ritagira Imana. Ni ukuvuga imihango y'idini ariko umutima w'idini atari Imana. Hakurikiraho rero ko umuntu mvuga ni muri rusange adashaka kumvira Imana, adashaka kumvira icyo Imana yategetse, ahubwo agashaka guhindura icyo Imana yategetse. Muri iki gihe iyo birebye neza pe hariho intambara yo gushaka guhindura cyangwa se guhinduriza ukuri kw'Imana, aho kugira ngo ndetse ukuri kw'Imana kumpindure. Imana yavuze ngo ntuzibe, ntuzice, ntuzasambane, ntuzifuze umugore wundi. Ntabwo wabihindura, ahubwo jyewe nijye ngerageza guhinduka kugira ngo kwa kuri kunyore. Usanga rero muri iki gihe twaratewe n'icyago cyo gushaka guhindura Imana, kumeza kwemera Imana ari kugashaka guhindura ukuri kwayo. Ni indwara ikomeye. Papa Benedigito wa 16 uriya mu papa n'umuhanuzi w'ibihe byacu yurebye inyigisho ze yayitunze urutoki ati iyo ndwara ni mbi, indwara ayita relativisme. Ni ukuvuga ibintu byose ni kimwe, wanabihindura wanabihindukiza nta kintu kitanyeganyega kiriho, byose wabihindura ukabihinduriza ukumva bikunogeye. Aho kuvuga ngo Bibiliya yivuga iki, uzarebe rimwe na rimwe muri iki gihe hari ibitekerezo byinshi biriho byerekeranye n'ukwemera ibyose ubutinganyi n'ibindi byose. Aho kuvuga ngo Bibiliya yivuga iki, ahubwo rimwe na rimwe usanga tuvuga ngo binogeye abantu gute urumva ngo binogeye abantu gute, ese binogeye abantu, ese abantu barabishima, ese abantu barabyishimiye? Oya, twibaze tuti Bibiliya ibivugaho iki? Imana tuyihe ijambo, erega ni ijambo, Imana ni ijambo. Imana yavuze iki? Imana iratubwira iki? Hari rero no gutsimbarara ku kamenyero, akamenyero k'ibyo twikundira bitugwa neza mu byobokamana. Papa Mutatu Yohani Paul wa kabiri yavugaga ngo ni structure du péché, ni ukuvuga ni uburyo bw'imibereho y'abantu yubatse ariko burimo icyaha kandi cyihishe mu mikorere, mu migenzereze twamenyereye dukomeyeho. Reka ntange nk'urugero nko gusuzugura abakene kubima ijambo n'umwanya. Ibyo bishobora kuba mu mikorere y'abantu kandi bemera Imana, ariko ugasanga umukene intamenyekana, umwinazi, impirahizi, nta mwanya ifite, nta jambo ifite, nta cyubahiro ifite. Imikorere nk'iyo ni imikorere idahuye n'iby'Imana yatubwiye. Tuvuge nk'ikindi kibazo kironda koko kandi iri ku isi yose.
indwara y'isi ironda koko ntabwo ari hani bacu mu Rwanda gusa twagize ibyago bikomeye ariko ironda koko kuri hose n'isi yose kandi no mu bemera Imana ariko se ni gute twibaza twebwe twemera Imana ese ironda koko mu Kristo kandi mbana ni ironda koko ko birahuye ariko nshobora kuba mu Kristo nkumva ntacyo bitwaye simbone ko ari nicyo bitwaye nicyo rero papa mutatu Jean Paul II yitaga imibereho n'imikorere irimo icyaha hishemo icyaha kandi nyamara byambaye byambaye akenda k'ubukirisito akenda k'iby'Imana ubwo rwa rugero rwa mbere urugero rwa kabiri nabona mu buzima bw'ibyo tubamo muri iki gihe nabyita kwihimbira Imana yacu ubundi umugenzo shingiro uranga ukwemera ni ukumvira Imana kiriya Mariya nicyo tubwira mu ivanjiri ya Luka ngo fiat ndi umuja abanyagasani ibyo uvuze bingirirweho nicyo kirango cya mbere cy'ukwemera no kumvira Imana aho kuyumvira umuntu uhubwo ahindukiza ubumana bw'Imana niba nabivuga gutyo n'isindi niba umuntu yahindukiza ubumana bw'Imana ariko yenda mwumva icyo ashaka kuvuga agahindukiza ubumana bw'Imana akabwerekeza ku bushake bwe no ku nyungu ze reka ntange ingero kugira ngo tubyumve mwumve icyo ashaka kuvuga muri iki gihe hadutse ngo gusenga Imana ivuga gusenga Imana ivuga no kwitonda Imana koko yaravuze yavuze mu mwana wa Yesu Kristo ivuga mu ijambo ryayo ariko gushaka kw'Imana ivuga ku buryo bw'igitangaza usanga yihishemo ikintu cyo kuvuga ngo Imana nyitegeke nyivugishe kandi nyibwire ikivuga mu buzima bwanjye ugasanga rimwe na rimwe hihishemo ikintu kimeze nk'ubupfumu Imana igahinduka nk'umupfumu mu bandi nkajya njya gushakaho insinzi njya gushakaho umuti nkirirwa nanze gukora kugira ngo mbashe kubona ikintunga ahubwo nkirirwa nzenguruka nshakisha ngo Imana itanga amahirwe urumva Imana mundangira Imana itanga amahirwe impe ibyo kaniriwe ntakora nanze kujya gukora gusunika ingorofani kugira ngo nanze kujya gucuruza iki nanze gukora umurimo untunga ahubwo nkirirwa nzenguruka ngo nimundangira Imana impa amahirwe cyangwa se hari abantu muri iki gihe bavuga ngo mushakire abasenga babigize umwuga hari ibintu bitubaho bisekeje umundangira abasenga babigize umwuga ngo bansengere kugira ngo bigende neza ibyanjye ibiranga rero amayeri nk'ayo ya shitani yo kuhindura imimerere y'Imana icya mbere cyo kumbibona ni ugushakisha iby'isi usanga harimo gushakisha iby'isi ntabwo ari kuvuga ngo ni mumfashe kumenya Imana intagatifuza biratandukanye ahubwo Imana itanga iby'isi kandi ibimpa ko kanya kandi ugasanga niyobokamana ribuze mu rukundo rwitanga ahubwo iyobokamana ririmo ibyoroshye n'ibishimisha umutima wanjye n'umubiri wanjye urundi rugero natanga rwerekana ayo mayeri ya Sekibi ni imihango ya gipagani yitwikiriye amasengesho imihango ya gipagani bisubiremo ariko yitwikiriye amasengesho habanza kubyamamaza kubikorera publicity kavuga ngo nimuze cyangwa se nimugende hariya mfite ubushobozi bwo kubavura ndabakiza kandi turanasenga iyo ruvuze gutyo abantu bose bahita baza bose arwaye corona virus arwaye igisebe n'abaganga bavura bose bahita baza ngo Yesu akize simakanye ko Yesu akiza Yesu arakiza nanu Yesu arakiza Yesu arakiza ku mutima no ku mubiri ariko hari ibyo usanga birimo amayeri ya Sekibi yo guhuma amaso abantu bakaba bagira ubwoba iterabwoba buriya mwiyobokamana ntabwo haba iterabwoba iyo rero umuntu amaze kugira ubwoba ntabagitekereza agira muzunga y'ubwoba noneho rero igikurikiraho rero ko nabyumvise iyo
muri aya mayeri ya Sekibi yo ku mihango yitwiki mibi ariko yitwikiriye iby'idini, noneho hakabaho rero kumushora mu bya gipagani byose, imiti yo gukiza indwara kandi ku buryo mu by'ukuri bwa gipagani, ingeso mbi, ubusambo, kwiba amafaranga n'ubusambanyi ndetse buzamo n'ibindi n'ibindi, gushakisha amafaranga mu nzira zidashobotse. None ugasanga byiswe gukiza indwara ahantu hihishe, mwene ibyo ngibyo ngo bibera rimwe na rimwe mu ahantu hihishe hatanaye no kumugaragaro. Burya bibera ku mugaragaro byo biba bifite urumuri, ariko ukamwihererana ukamujyana ahantu hihishe mu mwijima muki, none ukamukora ibyo byose ugatangira usenga, hanyuma ugakurikizaho indasago no kumurasaga imiti yindi, hanyuma ugakurikizaho ya mafaranga ava ahantu ntazi, hanyuma ugakurikizaho ngo ngwino nkujyane ngo umukuzimu kuvumbura amafaranga ngo ngwino nkujyane n'ibindi. Ikindi urundi rugero natanga nagura turimo ayo mayeri, ndumva nabyo nabivuga, ni ugushakisha amabonekerwa n'amayerekwa n'ubuhanuzi ku buryo rwose bimeze nko ku guhora umuntu abishakisha ashakisha nihe babonekewe bavuze iki. Reka rwose nibutse abakristo ingabire yibonekerwa nk'iri yabaye ikibeho haka kiliziya ikabisuzuma imyaka 20 yose, burya amabonekerwa y'ikibeho yasuzumwe ku buryo bukomeye bukomeye cyane na komisiyo y'abaganga nk'uko biteganywa na kiliziya na komisiyo y'impuguke za teolojiya, bifata imyaka 20 yose. Iyo urebye iyo usomye za raporo za ima komisiyo, n'abantu bakoze umurimo ukomeye w'ubushishozi bukomeye, ndetse bigeze i Roma, Roma ubwayo icyo gihe dikasteri yayo ya ibireba yayoborwaga n'umuntu twese tuzi, Joseph Ratzinger, kardinali Joseph Ratzinger, wabanje kuba papa nyuma. Kardinali Ratzinger ni umunyabwenge cyane, ni umuntu Imana yahaye ingabire yo gusobanukirwa n'ibyayo. Ariya mabonekerwa yakibeho rero kuyemera ntabwo ari ikintu batsitayeho, ni ibintu byizwe cyane hano. Raporo igeze i Roma irashimwa neza, irashimwa neza. Ibyo ni ibintu umuntu wese yagira uko asuzuma neza. Iyo rero ingabire nk'iyo nicyo nshaka kuvuga ibaye, kiliziya ikavuga ngo hemejwe ko Bikira Mariya yaje ikibeho yiyitanye n'abajambo akabonekera abana batatu, ni ingabire ikomeye. Ntabwo ari ingabire umuntu abona mu gakombe hariya, mu gikombe hariya, ku musozi hariya, no. Ni ingabire y'imbonekeragihe. Papa Benedikto XVI kiri kardinale yakoze n'indi dokima nziza abisabwe na Jean Paul II icyo gihe mwaka w'2000 asobanura ibyerekeranye n'amabonekerwa. Icyo gihe yavugaga ibyerekeranye na Fatima, ariko avuga amabonekerwa yose. Avuga ngo ibonekerwa ni iki muri kiliziya? Ibonekerwa ngo ni ubufasha bw'ingirakamaro, ngo ni une aide importante dont l'église ne peut pas se passer. Iyo niyo definition yoroheje ariko ititsemo ireme rikomeye, ngo ni ubufasha, ingabire y'ubufasha kiliziya idashobora gushyira ku ruhande. Niyo mpamvu rero kiliziya yubaha ikayishishoza ariko ikayirinda ibiyitobera. Navuze ntangira ko mu mabonekerwa buriya y'irurude iruhande rwa Benedetta haje abantu 50 bose bavuga ko babonekewe. Hani wacu ikibeho uza abantu babonekewe bavuga ko babonekewe ubungubu kugeza kuri munota ibeshi cyane. Muri za 84 babaraga 33, ubungubu bingira ngo bikubye nk'inshuro 5 bose bavuga ngo nabonekewe na Bikira Mariya. Hari n'abavuga ngo Bikira Mariya yarambonekeye kugira ngo kubera ko iby'ikibeho bya bitagenze neza none nje kubivugurura. Amwe mu mayi rero se kibakoresha nko mu gihugu nk'iki cyacu cyakiriye iyo ngabire y'indengakamere ingirakamaro yibonekerwa, ni ukurindagiza abantu no gutuma abantu benshi bavuga ko aha naha haba yibonekerwa. Noneho harimo amayeri akomeye, ni ukugira ngo abantu ntibashyire umutima kuri bwa butumwa bwa kibeho, ahubwo bagahora
bafite muzunga y'amabonekewe ni he babonekewe kandi buriya abantu bakarindagira gutyo aho kugira ngo bavuge bati bikira mariya yatubwiye iki kibeho ngo bageze ku gushyira ku mutima bwa butumwa ahubwo bagahura muri iyo muzunga muri uwo muvungutano wo gushaka amabonekerwa kibeho hari intuza hari tatu Yohani w'umusaraba kandi iyo texte yanagiye mu gitabo cya kiriziya cyagatisha kiriziya gatolika Yohani w'umusaraba aravuga ngo umuntu uzirirwa azenguruka ashakisha ngo iyerekwa ngo bariho arapfubya Yesu Kristo ngo kuko Imana yaduhishuriye byayo byose muri Yesu Kristo ngo Imana uwo muntu yamubwira ngo rangamira Yesu Kristo ngo uzumva ihishurirwa ryanjye ryose mu by'ukuri rero aya mayeri tugomba kuyamenya ko sekibakoresha yo kurindagiza abantu bagahera mu gushakisha andi mabonekerwa kandi nyamara kiriziya ntabwo njyewe nzajya aho kiriziya igiye kubera iki kubera ko Yesu Kristo ntashobora guterana kiriziya ye aho kiriziya iri niho Yesu Kristo abari kuko kiriziya se ni kiriziya ni umugeni wa Yesu Kristo ntabwo kiriziya ijya hariya ngo hatari Yesu kiriziya niyiduha Yesu nitwereka Yesu mubyeyi Bikira Mariya ntabwo ajya iruhande rwa kiriziya kubera iki kubera ko niwe uyibyara kiriziya yavutse no mu mutima wa Bikira Mariya igihe Yesu Kristo abwiye Bikira Mariya ati mugore dore umwana wawe Bikira Mariya rero ahorana na kiriziya iteka Bikira Mariya ntashobora kunyuranya na kiriziya ntibishoboka niyo mpamvu rwose nsaba abakristo kandi numva ari ukwemera kwanjye nanjye nk'umuyoboke wa Yesu Kristo mu byerekeye n'amabonekerwa tujye tujyaho kiriziya narangiriza ku kimenyetso kindi ku kindi na cyanyuma ngirumvikana cyo kunangira umutima nabyo bigaragaza amayeri ya sekibi muri iki gihe kunangira umutima ibyo byo birumvikana no kwirengagiza gushyira ku ruhande ibyo Bikira Mariya yavuze bidusaba bitwibutsa iby'ivanjiri ivuga mu by'ukuri ntibitandukanye yurebye kibeho ibyivuga ntabwo ari ibintu bishya n'amabonekerwa yose nta kindi avuga kitari ivanjiri ya Yesu Kristo niyo mpamvu kwigizayo iyo ngabire gupfuka amatwi kudashaka kumva iyo mpanuro ya Bikira Mariya mu by'ukuri bihishe umutima udashaka guhinduka kuko Bikira Mariya nta kindi avuga kitari uguhindukira Yesu Kristo icya mbere mwahereyeho gikomeye cyane n'ubusabanira Imana uburyo bitugora kubisobavangura uburyo sekibi azakivanga mu byo tubona mu ntekerezo zacu aha rero ni ingabire ya discernement ikomeye cyane ntekereza ko ari ikiganiro ubwacyo gikomeye cyane ntabwo nzi niba muza kugira icyo mutubwira ikindi cya kabiri nabonye ni uburyo sekibi akoresha ijambo ry'Imana karigoreka kari tuzana imbere mu by'ukuri aha Monsenyeri nahise mbona ikibazo dufite nk'abakirisitu barayiki dusanzwe tutize neza filozofiya na teolojiya aho abantu batamenye inkomoko y'ijambo ry'Imana ko ijambo ry'Imana turisobanurirwa na kiriziya umuntu yaribonera muri kiriziya hari ubwo umuntu ashaka kuryisobanurira hari ibi byose by'amadini yanyuranye aho noneho umuntu avuga ati ibyo ntabona muri Bibiliya ntabwo mbyemera akirengagiza rwa ruhererekane rw'intumwa na tradition akirengagiza wende bimwe tutwazi neza bya magisteri uburyo kiriziya idusesengurira iyi nayo ni teme ikomeye cyane kuko uhadutse amadini menshi umuntu avuga ko yakwisomera bibiliya akayumva ari naho biva nyine kwisobanura uko umuntu ayumva ikindi kibazo ni ingabire y'ubwiyoroshye rero ikomeye cyane Monsenyeri gusobanukirwa n'iby'Imana guca bugufi kugira ngo nkabikire Mariya umuntu agira ati ndi umuja wa Nyagasani kugira ngo Bikira Mariya koko atuyobore kuri Yesu Kristo nituwona n'aya mabonekerwa y'ikibeho n'ayandi
uyu munsi muravuga iki ku bantu noneho bagikomeza kwemera ndi mabonekerwa bagishaka ku ya promoting rwose ngo bumve ibindi bikire Maria yaba yaravuze ndetse batekereza ko nyuma ya kibeho hari ibindi byaje kuzuza kibeho abantu rero ugasanga barajya mu manga hariya barajya hirya no hino mugira icyo mitubwiraho niba naba twaye imari mushi irakoze ni bibazo ahantu nkaha no gufashanya nk'abakristo kugira ngo twumve dusobanukirwe nibyo turimo gusobanukirwe n'ukwemera kwacu reka mpere kuri iki kibazo cy'ubushishozi niko natangiye ngerageza kwerekana ubushishozi bw'iby'Imana gutandukanye gutuma dutandukanye iby'Imana n'ibya sekibi muri iki gihe koko turabikeneye cyane kuko ubukristo iyo bumaze kugera kuri bose cyangwa se benshi shitani hindura amayeri yo kubashuka kera ubukristo butarabaho hariho navuga ubuhakanyi bugaragarira mu bimenyetso by'ubupagani byinshi buri gihugu kikagenda kigira ibyacyo nahani bacu mu Rwanda twari dufite ibyacu no kubandwa tubye ni ikimenyetso cyo guhakana Imana ni ariko ntibari banabizi icyo gihe iyo rero abantu bamaze kuba abakristo noneho navuga ko shitani ihindura umuvuno ihindura amayeri ikazana ibintu uburyo bwo kubaho uburyo bwo gutekereza fata urugero nk'ibintu tubona muri za social media mu binyamakuru iyo ugiye kuri internet ibintu ubonaho byerekeranye n'imibereho ya Gikristo hari ibyo ubona ukabona ari byiza koko biri mu rumuri rw'Imana kubera ko biturutse ku bantu bemera Imana neza hakabaho ibindi ubona ukabona birasa bifite wagira ngo ni iby'Imana ariko bihishe ibindi bitekerezo mu by'ukuri usanga ari ibitekerezo by'abantu batemera Imana ayo rero ni amayeri di menshi igaragaza ku buryo bwinshi haba mu bitekerezo biyobora abantu haba mu mibereho y'abantu mu buryo abantu bumva ubuzima bishobora gufata amayeri menshi kiriya kibazo Bikira Mariya yatweretse ngo ubuhakanyi buzaza mu mayeri ngo mube maso musenge kugira ngo Imana ibamurikire gira ngo twese turumva neza ko bikenewe koko haraho bavuze uti muri amayiri seki bakoresha akoresha ijambo ry'Imana sekibi nyine ni umunyabwenge aziko mu gushuka umukirisitu wumvise ijambo ry'Imana na vuga ijambo ry'Imana ubwenge bwa ba mukristo uhita bavuga uti nukuri dore biri no mu ijambo ry'Imana n'iyo jambo ry'Imana rero bigenda bite no kurifata ukaricurika ukarihindukiza ubundi ukariha igisobanuro igisobanuro kihubwo kivuguruza ijambo ry'Imana ayo niyo mayiri se kibakoresha kandi akifashisha ubwenge bw'abantu hakazamo ibitekerezo bihanitse ku buryo utamurikiwe n'Imana utabasha gusobanukirwa n'ukuntu ibyo bintu birimo ubuhakanamana reka ngufi urugero rw'ibintu twagize muri kiriziya mu mateka ya kiriziya ni inyigisho z'ubuyobe zireba ubumana bwa Yesu Kristo zireba ukwigira umuntu kwa Yesu Kristo zireba amahame dufite y'ukwemera nk'ubutatu butagatifu
n'ibindi. Iyo urebye ziriya nyigisho z'ubuyobe ubona zimeze gute? Udasobanukiwe n'ukwemera neza ntabwo wabasha kumva ukuntu ari ubuyobe, kuko ibitekerezo biba bitomoye ku buryo wavuga uti ubuse ubuyobe buri hehe, ubuyobe buri hehe, ukumva ari ibintu rwose bifite urumuri. Ariko nyamara muri za nyigisho hihishemo kamugobeko kagenda akorewe kamugobeko, ikibi cyabyo nuko kagenda kakagera kuri kubindi bindi bikomeye, inyuma bikaba bisa naho bisa na bya bindi usanzwe wemera, ariko hakaba hihishemo akantu kamwe gusa. Burya niko za erezi ziza, haza kamwe noneho kamwe kagashyira ibindi iyo rugakuyemo. Niyo mpamvu rwose abakristu muri iki gihe tugomba kwitonda, kwitonda. Hari ibintu dushobora guhindura, urugero dushobora guhindura mu kiliziya aho aritari yajya ku ruhande cyangwa yajya hagati cyangwa yajya ha, ibyo ntabwo ariyo dogome. Ariko ntabwo dushobora guhindura ikintu bita dogme, ikintu bita doctrine ya kiliziya, ntabwo ihinduka, ahubwo nitwe duhinduka. Ubu rero usanga igishuko gihari ari icyo gukuramo kamwe, kuba bavuga ntacyo gatwaye, ariko kamwe iyo gakuyemo he gakurura n'ibindi. Noneho bya bindi byose iyo rumaze kubikuramo gukuramo uzigara uvuga ati mbo mu by'ukuri mu byerekeye n'ukwemera nta kintu kidahinduka, byose bishobora guhinduka. Ejo ukazasanga turanavuga ngo ushobora no kutajya mu misa, hari itegeko ridutegeka kujya mu misa, amategeko ya kiliziya kumva misa ku cyumweru. Urugero iyo uvuze ngo misa ku cyumweru ukayikuraho, tubiye ni urugero ngo ntacyo bitwaye, Imana ndayisengera no mu mutima. Ejo no gusenga bindi uzabikuraho uti nta nicyo bimaze. Noneho iyo rero no gusenga ubikuyeho bivuga ko nayo Imana no kwiyemera bitagifite agaciro. Donc se ikibi rero mu mayira akoresha nicyo nabajije, ashobora no gukoresha ijambo ry'Imana akarihinduriza noneho akarivugisha mu bwenge, akoresheje ubwenge bwa muntu icyo ridashaka kuvuga. Dufite ingero nyinshi mu byo twumva ufata ijambo ry'Imana ukarihindukiza. Hari ikindi wavuze uti kiliziya niyo ni ukuri rwose. Kiliziya ngo ni iyobera ry'ubumwe, mystère de communion. Kiliziya iyo twumva kiliziya ntabwo ari sosiyete y'abantu bari hariya ba bidini ryitwa gutya. Oya, ibyo ni bigaragarira mu maso y'umuntu, ariko ubundi kiliziya mu mimerere yayo muri kamere yayo ni iyobera ry'ubumwe. Ubumwe hagati yande? Hagati ya Yesu Kristo n'ingingo z'umubiri we aribo bakristo, hanyuma na bwa bumwe hagati y'abakristo. Niyo mpamvu kiliziya ntabwo ushobora kuvuga kiliziya uyikuyemo Yesu Kristo. Kiliziya idafite Yesu Kristo ntabwo ibaho. Iyo rero uvuze kiliziya, ikintu cya mbere twumva ni Yesu Kristo wibereye. Kiliziya ni umugeni wa nako Kristo ni umugeni wa kiliziya. Umugeni rero ntatandukana n'umukwe. Niyo mpamvu kiliziya rero mu butumwa bwayo yahawe inshingano zo kwakira rya jambo, yo kwakira ikigega cy'amasakramenti gitagatifuza abakristu, noneho igahabwa inshingano yo gufata rya jambo ry'Imana ikarihereza, ikarigaburira abakristu. Icyo ngicyo ntabwo umuntu yagikuraho ngo avuge ati jyewe rero sinkeneye iyo mediation, sinkeneye uwo mugabuzi. Kiliziya ni umugabuzi, kiliziya ni umubyeyi ufite amabere yonsa abana. Amabere yonsa abana ikirimo ni amashereka. Amashereka ni Yesu Kristo. Amashereka ni Yesu Kristo. Yesu Kristo yashatse gutyo ko amashereka ye anyura
muri kiliziya nk'umugabuzi. Ntabwo ari wakuraho ngo jyewe ndashaka kwiyonkera ngo ariko sinshaka aho Yesu Kristo yashatse kunyuza ibintunga. Ngira ngo hari nuko rimwe na rimwe tutumva kiliziya kuri ubwo buryo. Nahubundi nta ahubwo wajya ujya imbere ya kiliziya ukavuga uti ukayisabira rwose ukabona yipfukamira, kuko kiliziya ni umugabuzi w'ayo mashereka Yesu Kristo w'icyo kidutunga. Kiliziya ni umubyeyi uduha iby'Imana yaturonkeye ku musaraba, byose yaturonkeye ku musaraba. Niyo mpamvu rero ari iduha ijambo ry'Imana, ni nayo mpamvu umubyeyi n'amabonekerwa tuyagarutseho gato. Iyo umuntu abakristo bose tujye tubimenya, ni byiza kubimenya buriya iyo habaye ibonekerwa umuntu kanaka akabonekerwa. Ikibeho dufite Alfonsina Mumureke, ayo mazina ndayavuga ko ari atatu kuko ni ngombwa kuyavuga kuko niyo kiliziya yavuze. Alfonsina Mumureke, Natalia Mukamazimpaka na Marie Claire Mukangango. Kiliziya niyo ifite inshingano zo kwakira iyo mpano, iyo ngabire, iyo karisme yibonekerwa, ikayishishoza, yarangiza ikayigaburira abakristo kugira ngo ibafashe mu kwemera. Iyo rero kiliziya ivuze ngo koko Bikira Mariya yabonekeye kanaka bitsindagire, niyo yonyine kiliziya niyo yonyine ifite iyo nshinga, ifite n'iryo jambo. Niyo mpamvu iyo ubonekerwe buriya amaze kwakira iyo ngabire nka Natalia Alfonsina na Marie Claire, kubitureba iyo ngabire ayiha kiliziya. Niko byagenze n'ikibeho. Noneho kiliziya niyo ifite uburenganzira bisubiremo bwo kwishishoza, yararangiye, yarashoze, yarayemeye. Noneho nayo ifite uburenganzira bwo kugaburira abakristu ya mesaje, bwa butumwa Bikira Mariya yatuzaniye. Ubu rero nko kuvuga ngo kiliziya yaravuze, tuvuge n'urugero umukristo aramutse agize icyo gishuko ngo kiliziya yavuze ko ari batatu, ngo jyewe ngo mvuze ko ari batandatu, wowe urinde jyewe navuga nti ni ibintu rwose byoroshye mu kwemera. Ni ukuri pe, ntabwo umubyeyi Bikira Mariya ari kumwe na kiliziya. Ibyo kiliziya itubwiye nibyo twakira. Nicyo navuga kuri iyo mediation, ubwo bugabuzi bwa kiliziya, haba mu byerekeye ijambo ry'Imana, haba mu byerekeye amasakramentu, haba no mu ngabire zidasanzwe nka ziriya. Hari ndakigarukaho muri kindi kibazo hari kandi mbivugaho. Hanyuma rero bavuze guca bugufi bwiyoroshye butuma twumva Imana, nibyo Bikira Mariya nicyo cyambere atwereka. Nuko atwereka ko kumva Imana bidusaba kugira uwo mutima wiyoroheje, umutima uciye bugufi, kugira ngo tubashe kumva urumuri, kwakirana k'urumuri rutuma dushobora gusobanukirwa n'iby'Imana. Ntabwo rero amayeri ya Shitani muri iki gihe n'ibyayo, ntabwo ubwenge bwacu buradufasha kugeza ku rugero ruringaniye ubwenge bwacu, iyo butatokowe ngo bujyemo ngo bucengirwe n'ubuhakanyi. Ariko ni igice gito, ntabwo dushobora kumva neza no gusobanukirwa neza iby'Imana ngo tubitandukanye n'ibya sekibi tutamurikiwe n'Imana. Niyo mpamvu nyine uwo mutima wo kwiyoroshya, niyo Bikira Mariya avuga ngo utazasenga cyane, ntabwo avuze ngo utazasoma ibitabo byinshi, utazaba ufite amashuri amese gutya. Ntabwo ari ikibazo cy'ibitabo, ntabwo ari ikibazo cy'amashuri, ni ikibazo cyo kwakira umuriro w'Imana rufasha umuntu kumva. Ubupfumu nawe wanavuze ati koko ubupfumu buriho, kandi ubupfumu bwiyorobeka bukagaragara nk'ubuyoboke. Biratangaje, nanjye birantangaza ukuntu ibintu by'imihango yose mu by'ukuri igaragaza ibitandukanye n'iby'Imana
usanga yose ivuga iby'Imana, ukumva umuntu aragiye mu buvuzi bw'ubupfumu ariko akakubwira, nanjye narabyumvise, akakubwira ati nyamara barasenga, ati ntacyo bitwaye, niko nanjye ati ntacyo bitwaye padi, barasenga batangira basenga na bibiri ukayisanga aho ngaho. Ariko byageraho bikajya mu mihango ya gipagani irimo ibiranga gipagani cyose. Noneho rero ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu mayeri, bivuga iki? Ukwemera nako kuza mu mayeri, nibyo ahangaha amayeri bivuga, ni ukuvuga ngo utamurikiwe n'Imana ntabwo wahita wumva inzira z'Imana. Igitabo cya Izayi kirabivuga umutwe 55 ngo inzira zanjye sizo zanyu n'imitekereza yanjye siyo mitekereza yanyu. Inzira z'ukwemera rero aho Imana icisha umukiro wayo utamurikiwe n'inema yayo ntabwo wabasha kuyumva neza, kuko cyane cyane inzira z'Imana zica mu bwiyoroshye, zica mu bitotezo, zica mu bibazo, zica ahantu. Umukiro w'Imana rimwe na rimwe uca ahantu wabona utakekaga, wasuzugura. Nuko Yesu yasuzuguwe n'abamubonaga bati si wamubaje se, cya gisambo kindi kibi cyavugaga ngo kimutuka. Yesu upfira ku musaraba, upfira ku musaraba, urumva umutsindo wa Yesu ukanyura ku musaraba. Abagereki babyitaga ubusazi, koko ntabwo umuntu utamurikiwe n'ukwemera yabona umuntu urimo upfira ku musaraba ngo avuge ngo ni Imana. Niyo mpamvu nyine inzira z'Imana nazo ziza zinyuranye n'ibitekerezo by'abantu kugira ngo bakungirwe n'abantu. Noneho ubuhakanyi nabwo buza mu mayeri, kubera ko nyine twabivuze bihagije, ngira ngo Sekibi yiyerekana nk'umumarayika w'urumuri akagaragaza ko inzira ze ari inzira zisa n'Imana ndetse zitanga Imana, ndetse nimo akakwereka ibimenyetso bigaragaza ko ari inzira nziza. Noneho wabonekirwa yo mu Rwanda rero uti nandi, abakristo rwose dukwiye kubyumva, numva nabishimangira. Ni ukuri pe, kuko ni ikintu tutakitondeye gipfobya ingabire ya kibeho, gipfobya ingabire ya kibeho. Kandi ntabwo ari hano gusa nk'uko nabivuze, n'ahandi Bikira Mariya yabonekeye ku buryo bw'ukuri haza ibindi byigana ya mabonekerwa. kandi biragoye kubitandukanya, kuko bose baba bavuga iby'Imana bya Bikira Mariya, gukunda Bikira Mariya, kuvuga ishapure, guhinduka ni iki? Noneho icyo twakuramo kuri aya mabonekerwa yandi iyo numva ari ibintu byoroshye. Iyo umuntu yavuze ngo nabonekewe, uziko mbere yo kuvuga n'icyo, hariho n'ibibazo umuntu agira, ibibazo byerekeranye n'umutima, uburwayi bw'umutima, kandi butari uburwayi bwo kugendera, ariko uburwayi bugenda bukajya mu mutima, noneho bugatera ikintu kimeze nka muzunga ya roho. Noneho kubera ko mu bwenge bwa wa muntu harimo iby'Imana, hari umuntu usoma ijambo ry'Imana, hari umuntu wigishwa, hari umuntu wasomye yenda amabonekerwa, noneho akumva mu bwenge bwe hajemo cya kindi cyo kwerekwa, akumva kandi nawe ariko abyumva, ariko ubwenge bwe bukaba burimo ayo mashusho yose, kubera ko ubwenge bwe bwakiriye wenda bufite n'ukuntu ufite intege nke ku buryo ubu n'ubu, cyangwa se hari byinshi byipakiyemo. Noneho ibyo byose byipakiyemo by'amapaki y'imbere bikabyara ikintu kimeze nko kwerekwa, bikaza mu mvugo no mu ishusho y'iby'Imana. Noneho wa muntu ati neretswe, ati nimuze mbabwire, ati kanaka bambwiye ko kandi ugiye no ku bantu
bavura indwara zo mu mutima, akaba yatanga ubufasha wa muntu, ibyo nabyo bibaho. Hanyuma rero hakazamo n'ibya seki birumvikana. Ariko icyo navuga ni kimwe, kuri ibi by'amabonekerwa n'amayerekwa biriho cyane, neretswe, nagize gute, numvise, bambwiye ko. Navuga ikintu kimwe, umukristu wakumva yagize bene ibyo, ntabwo mvuze ko rwose Imana mu bwigenge bwayo, Bikira Mariya mu bwisanzure no mu bwigenge bwa kibyeyi bwe, amurikiwe Bikira Mariya ari kumwe n'Imana n'Ubutatu Butagatifu mu bifasha umuryango w'Imana rwose, umutagatifu n'umutagatifu ashobora kubonekera umuntu ku isi mu rumuri rwa Yesu Kristo, ibyo byose birashoboka. Ntabwo nabihakana, naba ngiye kwihandagaza kuvuga ngo Imana itabikora. Ya Imana yabikora mu bwigenge no mu bwisanzure bwa kibwe bwayo. Ariko umuntu wakumva ikintu nk'icyo, inzira ni imwe, ni ukukijyana kwa Musenyeri akakimuhereza, dore ingabire nabonye. Noneho umushumba we, erega ni Kiliziya, dufite amategeko mabwiriza yo gushishoza ingabire nk'izo zidasanzwe Roma yatanze mu mateka, ibyo twese turabifite. Noneho wa mushumba akabicisha mu nzira y'ubushishozi bwa Kiliziya, irasobanuye neza. Nka Papa Paul wa gatandatu yadusigiye amabwiriza meza, ariko hari n'andi yagiye aza nyuma, bimwe n'ibyo navuze byakozwe na Jean Paul II na Mutagatifu Jean Paul wa kabiri, afatanyije na Kardinal Ratzinger wayoboraga dikasteri y'ukwemera kwa Kiliziya mu mwaka w'ibihumbi bibiri, cyane cyane bireba amabonekerwa ya Fatima. Batanze umurongo w'uburyo umushumba akora umurimo w'ubushishozi bw'ingabire idasanzwe igaragaye muri Kiliziya. Noneho umushumba ukamwumvira, akakuyobora, akabishishoza. Umushumba afite ibyangombwa byose byo gushishoza iyo ngabire. Noneho wa mushumba niwe biba bireba, akazageraho akavuga ati, umukristo witwa kanaka nyiranaka ni koko yahawe ingabire yitwa gutya, kandi iyo ngabire iremewe muri Kiliziya, bakristu ni muyiyoboke ibafashe. Iyo niyo nzira rwose. Naho kubipfurika, kubishyira ku ruhande, ntabwo ari byo biteza akavuyo mu myemerere, bigateza ibibazo byinshi. Kandi ingabire y'Imana Yesu yarabivuze mu Ivanjili ya Matayo ati, nta ucana urumuri ngo rushyire mu bwihisho, ahubwo rushyire ahagaragara. Ufite iyo ngabire nayigaragaze, ayihe umushumba we, avuga ati, jyewe nabonekewe, jyewe neretswe, uri umushumba wanjye, uhagarariye Yesu Kristu nk'urumuri rw'iyi ngabire dore ndayiguhaye. Umushumba niwe rero uyishishoza, mbisubiremo, akayiha umuryango w'Imana. Ubundi wowe iyo uhawe iyo ngabire, nta nubwo ujya mu rubanza rwo kuburana. Jyewe iyo numvise gutya gusa nivugira, iyo ku giti cyanjye iyo mbonye umuntu umukristu ku giti cyanjye, mbonye umukristu urimo ararwana, kuki batanyemeye, kuki batanyemeye, ni akamenyetso kabi. Nako ni akamenyetso k'ubushishozi kakwereka ko hashobora kuba hatarimo ikintu kijyanye. Naho umuntu wahawe iyo ngabire, ikintu cya mbere kimuranga ni ukwiyoroshya. Nukwiyoroshya akagiye, niko Benedetta w'Irurudi yabigenje. Baranamubazaga Benedetta ibyo yamabonekerwa, akavuga ati, nimugende mubaze padiri mukuru, mugende mubaze Musenyeri, niwe nabihaye.